Nkuko mubimenyereye nyine ni ikiganiro amamara showtime mu mwanya twahariye impano nshyashya tugenda tuzana abanyempano bashya ebana babandi nyine nawe ureba ukavuga uti uyu afite impano kweri ubundi tukabazana bakabiyereka ubundi mugatangira kugenda namwe mubakurikira dore ko nyine baba ari abanyempano bashyashya niyo mpamvu uyu munsi ngira ngo murabibona ntabwo bisanzwe abantu turi kumwe ni itsinda ririmba ariko mbere yuko banatangira batwibwira cyangwa batubwira amazina yabo reka batangire batwibwira nk'abahanzi mu buryo bwabo nyine nk'abantu baririmba ubundi ibindi turaje tubimenye nyuma uri sugi uri manzi So Kristo akunda cyane akira kakaririmba kicyo bahiro ni bisingizo icyo duhanga umutima wacu n'umubiri wacu bibe ibiziranenge nabyo icyo ururimi rwacu n'umutima wacu gukunda bigusabye ubungubu dore ihirwe ryo kuzahora tukubwira uturirimbo twiza iteka ryose wowe mugwaneza wowe mwamikazi wowe wenyine Mariya wagumirije ku isugi amen amen mishira umuntu mu mwuka ya no ubu noro mwatubwira amazina yanyu reka mbere kuri wowe ya murakoze cyane amazina amazina ababyeyi banyise nitwa Nshimiyimana Robert nkaba muri hamwe n'umuvandimwe tukaba dufite itsinda ryitwa Salome na Roberto nawe nababwiye izina rye nawe niyivuga hey murakoze nge nitwa Marie Salome iratwibuka umuhanzi n'umuririmbyi umuhanzi n'umuririmbyi hanyuma mwembi mufite itsinda itsinda ubundi mwatekereje gute kwihuza ngo mukore itsinda twatekereje kwihuza ngo dukore itsinda tugendeye ku kuntu twahuye tukaririmba tukumva harimo dufite impano kandi dushobora gutanga umusanzu duhitamo rero guhura ngo dukore itsinda bivuga ngo twe dusanzwe turi abahanzi buri wese ahimba indirimbo ku giti cye umunsi rero twahuye tukaririmbana tukaririmbana ubundi ku buryo twariyarimba gukwe ariko gusa twari tukaririmbana twavuze tutireka dukore itsinda ni uko nguko gukora itsinda byaje bihita biba Salome na Roberto ari ibintu ubundi amatsinda y'abantu badahuje kuvuga umuhungu n'umukobwa akenshi tumenyereye ko bari amatsinda ry'abantu bari amakupure nyine tumenyereye ko ari amatsinda y'abakupure none mwebwe bihagaze gute mu bindi mwe ni kupure bimeze gute icyo kibazo ntabwo twe ntabwo turi kupure niko bimenyereye wa mugani ariko
we ntago turi couple turi abavandimwe nyine turi inshuti bisanzwe icyo duhuriyeho cyane cyane gikomeye ni igroupe yacu yo kuririmba ni groupe yo kuririmba ubundi ninde ninde wa ninde wasabye undi ko mwakora groupe twese twabisaba ni kuko natangiye mbikubwira ikintu byagenze dukora indirimbo twakoranye twatukoranye indirimbo ari featuring kuri umuntu akora ukwe ndi agakora ukwe bagahura bakavuga ati reka dukore indirimbo turayikorana ubundi rero turangije sinzi we ntabwo nibuka neza umuntu wavuze bagiye bavuga ngo biraryoshye ariko kuvuga ngo ni kanaka bose igitekerezo ngo dukore itsinda nanjye ntabwo mbyibuka icyo nzi nuko twabyemeranyije aho dushitwa twabyemeranyije ngo tugiye gukora itsinda ya itsinda ryanyu ryatangiye ryari ni ryari mwavuze muti uyu munsi itsinda Salome na Robert riratangiye kwezi ntabwo nkwibuka ariko kuko twaririmbanye bwa mbere icyo gihe turirimbana ntabwo twari groupe twaririmbanye ari njyewe featuring Roberto hari mu kwa kabiri amatariki ntabwo nyibuka nubwo indirimbo yacu yasohotse yitwa Roho wa Yezu nyuma rero kwa gutekereza ngo twongere dukorane indirimbo se turavuga ati se tuzahora dukora featuring amaherezo se reka ahubwo twiyemeze iyi ya kabiri tuyikorane n'izindi zose tuzazikorane tubitsinda urumva haciyemo nk'ukwezi kumwe ibona gusohoka muhitamo kora indirimbo ya mbere dufatanyije ubundi musengera hehe turi abakristu gatulika yego umunsi mwiza wa somusiyo urakoze cyane hanyuma indirimbo muri iki gihe itsinda ryanyu rimaze gukora indirimbo zingahe mwahereye ku yihe nk'uko twatangiye tubivuga twatangiye ari featuring iyo ngiyo sinzi rimba nayitanga ntabwo ari iy'itsinda ariko nayo ni iyacu twaririmbanye niyo yatumye dukora itsinda nayo nyishyize mu mubare izo tumaze gukora zimaze kuba enye guturuka mu kwa kabiri tumaze gukora indirimbo enye harimo ebyiri zifite amashusho wenda baraza kuzibona harimo n'ebyiri zifite amajwi gusa tutarakorera amashusho ariko dufite proje yo kuzazikorera amashusho nazo urumva indirimbo enye mu mezi makeya nazo iyo muheruka ubungubu iyo muheruka gushyira hanze yitwa gutya iyo duheruka yitwa dufite imana abantu bayirebe kuri YouTube yacu yitwa YouTube channel yacu yitwa Salome and Roberto bahita bayibona yitwa dufite imana hanyuma nyine mutunyurizeyo kuko ni ukwigaragaza ni ukwereka abakunzi ba BTN TV ko nyine ari itsinda rishyashya bagomba gutangira gukurikira no kwitaho muri muzika mwatunyurizaho gatoya kuri iyo nshyashya muheruka sinamwe itangire ntangire ok nubwo ubona bigoye ibibazo byakubanye byinshi nubwo ubona bikomeye dufite imana ibirusha gukomera dufite imana iba mu ijuru itumenyera byose dufite imana iba mu ijuru itumenyera byose intege nke zacira zizi nubwo isa nitwirengagiza se kibi akatubonerana tugasigara twihebye nyamara ibi bireba igira ngo dukomere mu kwemera umenye ko abigenga muri mwembi ninde ukunze kwandika indirimbo cyangwa mwese muzandikira hamwe nabyita nk'aho ari umwihariko dufite turicara tukandika indirimbo ntabwo bimenyerewe turicara tukandika indirimbo njye rwose turicara tukavuga ngo tugiye kwandika indirimbo topic wenda topic ntabwo twatekereza imwe topic ariko wenda nimba ntekereje topic turicara tukakora indirimbo tukayandika na melodi twese twakunda muri kaminuza cyangwa muri secondaire baba assignment bakaba muri groupe mugiye kuyikora hariya iyo mugiye ntabwo uvuga ngo ni kanaka wayikoze
baba bagwaye topic ubwo topic turayishakye nshobora kuzana igitekerezo ngo tudukore kuri ibi n'ibi cyangwa se nawe akabiza hama twamara kubona iyo topic tukica yose tuvuge guti ibi n'ibi tiboya nyine paka dukoze texte turi babiri byose twayumvikanaho twabiranye tukakora n'akamera imana ya Roberto ninde muntu ukwinspira muri uyu muziki wo kuririmba imana umuntu unyinspira aba hari umusesereze twitwa nshimiye yaremyere yandre ashobora kuba adukurikiye yaranyinspiye cyane niyo yankundishije umuziki nabikundaga kumva ukuntu aririmba nkavuga ati nangiye umuntu ngombe nzaririmbe nkawe zawe naho sinzi kireka niba ushaka ko nkubwira umusitari umusitari we ni wowe umusitari uririmba gospel uwo kuri nimero ya mbere uwo kuri nimero ya mbere wowe ufatanga nimero ya mbere kuri wowe ya ntabwo ari umukristu ntabwo ari umukatolike ariko uri ukuntu israheli mbonye ririmba ndabikunda israheli mbonye wa Salome wowe ninde ukwinspira njyewe ubu nindera ni korali do Kigali nkunda korali do Kigali cyane nanayiririmbamo nakubwira ko kera ntanabimenya najyaga numva baririmba nkumva abo bantu ntabwo babaho abantu b'ibitangaza basi ubu babikurahe babigenza bate paka kugeza igihe ngize amahirwe yo kubageraho nkababona umunsi wa mbere ujya kuririmba muri korali de Kigali cyangwa bakwemerera ngo wemerewe kuba umuririmbyi wa korali de Kigali ubu byari bimeze gute wumvaga ari umunsi umeze ute koko numvaga nabaye igitangaza numvaga ntazongera kuvugana n'abantu hari nyine hari ukuntu uba wumva nuko wenda mu ijuru ntahazi ariko numvaga ari nko kujyayo kuko nari nzi ko ntabwo abantu bose bemerewe kujyayo ubwo nyine naravuze si ubu ngewe ndi igiki kuba mbyemerewe natashye mbwira mvuga ati mvuye muri korali do Kigali mvuye muri repetisiyo mvuga ati banyakire banyakire nuriye naciye ibintu ntabwo nshobora kugusobanurira neza ngo ubyumve ariko niko byagenze noneho abantu numva barimo abakobwa baririmba neza gusa biriya bintu nzabimenya kuko na n'ubu ntabwo ndabimenya ntabwo nzabimenya imwe mu mpamvu ituma abantu benshi cyangwa urubyiruko rwinshi rufite impano rutigaragaza cyangwa impano yabo itagaragara habamo ubushobozi mwebwe ninde uba supportinga mfite management cyangwa umuntu urifasha bimeze gute hari ibintu bita gufata risk twebwe nta muntu navuga ngo dufite kanaka ngo duha amafaranga cyangwa muvuge ngo mfite aya mafaranga ya naya nageneye muziki ariko niko wakundi wiyemeza ikintu uvuga ati ngiye kugerageza mu bushobozi buke bwanjye n'Imana izajya yongeraho buriya iyo umuntu ari gukora ibintu byiza ntabwo ajya abura ubushobozi icyo nababwira umuntu niba ufite impano ukaba wumva ushaka nko kuririmba ushaka gukora umuziki wagerageza uko ushoboye ushobora no kuririmbira muri telefone ukagashyira kuri status buriya uba ukoze akazi keza ejo uhita hari igihe umuntu akabona bahita aka kantu ni keza ati buriya nagutiza na kamera ukagakora na kamera ntabwo ariko twe bigenda ariko ntabwo ntekereza ko ari ngombwa cyane kuba umuntu afite amafaranga menshi kugira ngo aririmbe dukora uko dushoboye nyine aho tutabasha kugera kubera amafaranga make yacu ntabwo tuhagera nyine ariko aho dushoboye kugera turagerageza bigakunda ngo mwunganiye umutungo wa mbere umuntu aba afite aba ari uko wenda ashobora no kubiririmba hari abantu benshi cyane bashobora kuba bafite amafaranga menshi ariko akaba atabashije kuririmba noneho akaba anabikunda akavuga ati ariko ni gute nimba ntashoboye kuririmba kandi nkaba mbikunda hakaba hari abantu babishoboye babikora badafite ubushobozi akaba yavuga ati reka bano bana mbafasha rero icyo nabwira umuntu ni uko ntabwo watinya ngo kuko nta bushobozi ufite gerageza ubushobozi buke bwawe ugire ibyo ugaragaza ukoresheje impano yawe bigeraho bikayatanga umusaruro njye ijambo mfite ku mutima rege ngo mbanze nshimire ababyeyi banjye ku giti cyanjye ubwo yasama aza kugira icyo avuga nshimire ababyeyi banjye nshimire kiliziya ku musanzu nyine wayo kuko baduteringa mu bitugu nshimire n'abandi bantu badukurikira kuko njyewe icyo nabwira abakunzi ba BTN n'abakunzi banjye na Roberto ndashaka kubashimira mwese ni inkunga ikomeye nyine buriya iyo uri gukora ibintu ukabona umuntu arakubwira ati kuraje ni byiza
bawumva nyiri ufite akamaro. Ndabashimiye inkunga mudutera kutubwira ko tubishoboye byonyine, bituma tugira imbaraga zo gukomeza tugakora n'ibindi. Naho tujye tubikora mu kagatera kareka urabishye, ntago nakongera. Icyo nicyo cya mbere mbashimira. Ndabasaba gukomeza kugumana natwe, mudukurikire kuri YouTube channel yacu Salome and Roberto no kuri Instagram byose amazina namwe. Mukomeze kudukurikira. Iyo tubonye mwabirebye tubona tugira courage zo kubakorera n'ibindi.